Kufra ikipe ya Sport Rayon. None iyi kufra yo ni Evan. Kufra kuri ka kazeru kari imbere y'urubuga rw'amahina ni muri metero 22 uvuye ku izamu. Imeze nka penalty neza cyane. Kabisa. Kufra ndo cyane Rayon metero 20. Neshanu gutya mu 24. Kufra Rayon Sport irebana n'izamu neza cyane ntabwo iri mu ruhande. Attention Kufra ya Murera. Kufra ya Murera. Umukiza Obed aba yazamuye ikabutura yashyize ahantu bita muri nanga madeni. Aro yayifungisha arizamura koko. Noneho yarangiza agapira gahita gamanuka gahita nk'ikanzu. Agira ngo umwana. Hagazweho n'abagambanyi bane ba Rayon Sport bose. Emery arayikorogo poto kirajyamo cyagezemo terekamo ndani Murera y'Abareyo. Hagurutse umufana umva amashyi y'Abareyo ati hubu. Ishoti ryiza cyane, kufra nziza cyane, kufra mpuzamigabane. Arayizamura bita Emery bayisenga arasherje arakokinga arekura urutambi rw'ishoti muri kufra nziza cyane, ica ku rukuta iragenda ikubita poto neza cyane, arayinyeganyeza stade ifatwa na Nyamugigima. Umupira uraza usanga Dideta icano yari yagarariye amadefenseri bane ba AS Kigali akora icyo bita tapin. Umupira akozaho abakinnyi ba AS Kigali bihangane ntago ari orujiriye, ntabwo ariyo ntizigere nabayo ko biramantaga biki badura imipira hasi weya. Akubise umupira poto, umupira uragenda stade iranyeganyega irashekinga, umupira uragaruka usanga Dideta icagaze hagati y'abadefenseri batatu cyane tashyamizamu. Umupira itagukoraho niyo kintu kitamugoye pe, nicyo kintu kitagoranye. Kurata kiriya gitego byari kugorana kurenza kugitsinda. Dideta ici afungura konti y'ibitego mu ikipe ya Rayon Sport avuga ati hari icyo mwanguriye kabisa. Rayon ni kimwe guhagarara neza, it's part of the game cyane. Abantu ejo babuze bibaza ngo ariko ngo kubera ikintu imipira buri gihe mugeze muri defense ya AP ngo Clement ari uyikuraho nuko abahagaze neza abazana ho guhagarara n'umwataka rero. Burya mu bintu bamugurira Ruvuyanga si ugukina gusa no guhagarara na positioning, guhagarara ntago wakwata kuri muri santere nibibaho, ntago wakwata kuri muri kona. Umupira turakugezaho urabuhagaze. Ni bya bitego kabisa wabonye bya Kumbala uramuzi? Kumbala ntago amuzi. Kumbala 28 Kumbala 28 ni umukino ugina mu Rwanda yatakira AP. Oh yes. Kumbala 28 niko yitwa. Yatakira AP. Ndamufollowinga kuri Instagram yitwa Kumbala. Asuni ndimo kuvuga. Rutayizamu wa APR. Rayon Sport inkuru nziza cyane imaze gusinya deal n'ikipe bita nako na company yitwa iRoot East Africa .co.limited. Kanyenyeri karavuza ubuhana kwambi. Perezida wa Rayon Sport amaze gutangaza ati bazadwa miliyari 3,500,000 z'amadolari, apana z'amanyarwanda. Oya mu manyarwanda miliyari 3,500,000 mu manyarwanda. Miliyoni 3,500,000 by'amadolari mu madolari. Miliyari 3,500,000 z'amanyarwanda mu myaka 5. Ega ni uvuga ngo tuvuga mu manyarwanda. Mu manyarwanda byumve neza. Rayon Sport iyi company bita iRoot East Africa .co.limited turifuza ko yabishyira mu bikorwa ibyo yasinye ikazajya iba miliyoni 700. Ntizatenguha habare. Ntuzatenguha habare. Wa company rwose miliyoni 700 niziyongera kuri 240 za Skol. Rayon Sport irabihagaze miliyari cash z'abaterankunga. Mbega rero ngo iraba
bihagaze miliyari ku mwaka niyongera ya Skol ni ukuvuga ngo Skol ibaha 240 ku mwaka. Iyi kipe bita nako iyi company bita iroot.co.limited izabaha miliyoni 700 ku mwaka. miliyoni 700 oya ni 700 ku y'amadolari ahubwo bikubishyira mu Nyarwanda izabaha miliyoni 700 nasi mu 700 y'amadolari nange mu Nyarwanda yaba ari miliyari irenga rero nayo ngayo kuko diri hagaze miliyoni 3 n'igice z'amadolari ni 500 y'amadolari buri mwaka oya buri mwaka nibyo 500 reba neza kuri byo batanga bavuze 700 ni 700 y'amadolari 700 by'amadolari rero ni miliyari irenga irarenga so mbuza karikire oya nabyumvise ni 7 gukuba 5 ni 3 ndagira ngo aya mafaranga tuyemeze neza 7 gukuba 5 ni 3 5 bro biroroshye 700 ukubye 150 urumva yabare neza bari mbombe 700 ukubye 150 ubu niho mfatiye ku idolari mu make aho baguhenda yanze kubibara ni miliyari imwe na miliyoni 15 karikirata yanze kubibara muri telefone ni miliyari imwe na miliyoni 15 miliyari imwe na miliyoni 15 z'amanyarwanda bakongera 240 n'umwango umuntu uzayobora Rayon Sport yaba afite miliyari imwe na miliyoni 200 iyo Rayon iramutse idatsinze yo gupangira amafaranga buri sezo iyo Rayon idatsinze amakipe ngo ihagarare igihugu nta kintu cyo gufasha muri Rayon Sport ariko niramuka ibyubahirije ko kampana abantu bose bagize ubwoba barimo baravuga ati ko yasinyanye na Gasogi miliyari yasinyanye na Gasogi miliyoni y'idolari isinyana na Kiyovu Sport nayo ni na Kiyovu arasinye isinye na Rayon ayo mafaranga iyo kampani zayatanga dukeneye kubona Murera izuka ariko twizere ko ibikuye mu masezerano bizubahirizwa babitangaje rero urumva ni kampani izabishinzwe kubambika bavuze ko ibyo kubambika biri ku ruhande ayo ni amafaranga turimo turavuga kubambika ni ku ruhande ayo ni amafaranga izo ni cash liquide perezida wa Rayon Sport interview imaze kwishyira ku mbuga nkoranyambaga zanjye abyivugira ni interview y'amasegonda 16 oya Leonida amahoro n'amahoro umeze neza nge ndizanye wa mugani wawe ngo ndi ingingo yizanye ni ingingo yizanye ariko nanjye nizanye nshingiye ku byo mwasesenguye mugitangira numva bindiye hantu ubumva hari icyo wakongeramo ndavuga ni nk'umuntu ukubita bangura ngomba kubanguka kubitubangura ndetse ni muri urwo rwego utari bwirirwa umbaza ngo ese ngo niki kikuzanye ndavuga ikikuzanye ni iki Korode abakunzi b'umupira w'amaguru abakunzi ba za Rayon Sport ubu mpagarariye abakunzi ba Rayon Sport wowe hagarariye abakunzi ba Kiyovu n'abakunzi ba Mukura n'abakunzi ba Etincelle yego abanyarwanda bakunda ayo makipe babeshywe kenshi babazwa kenshi no kumva ko amakipe yabo igihe runaka agiye gushyirwamo amafaranga amakampa cyangwa se n'abayobozi babo bakababeshya bashingiye kugira ngo bakanguke cyangwa se bumve ko nta kibazo gihari bakababeshya ibintu runaka bakabaha amapromesi amadira ibyo bintu rero navuga ngo birarambiranye ntabwo wizeye aya masezerano dufite u Rwanda rwiza iyo ubuyobozi bw'igihugu cyacu budusezeranyije ibintu bukubita bubangura niba ari umuhanda wavugaga iby'inama y'umushyikirano umuhanda bagahita bawupyatura nako kanya batawupyatura ndetse bikanabakuraho rimwe na rimwe cyane n'ibindi bintu bitandukanye twagiye dusezeranywa kandi bigataha igihe rero ni iki kugira ngo abantu bajye binjira mu bintu ari byo koko ejo tutazumva umwaka utaha Rayon Sport iri gusiragoringa waraje ugasinya rwose ukarikokereza ngo Rayon Sport igiye kubona miliyari 2 ibi ngibi nabivuze na Kiyovu kiyasinyira yego mbira nti David uraje wiroshye mu mutego abayovura bakanguye baravuze bati ikipe yacu yaje nabo bari miliyari 2 hari n'ibindi Kenisi wese nakwirwa mutindaho kuko ikipe niye ayabuze ubwo yaba yireba ayabuze yakwipapa kanimama ariko gukinisha amarangamutima y'abakunzi b'umupira w'amaguru w'amakipe nka Rayon Sport Mukura Etincelle Rayon Sport yituvuga nge navuga ngo ubu bacumise nk'icumu mu rubavu rwose ubu bakoze ubutumye bagira iyo bibuze ibyo niba numva neza rero ntabwo izi deals zifite icyizere cyangwa zirimo ziravugwamo wenda deal ni zirahari kandi wenda hari icyo zizakora ariko ntabwo bingana n'ibirimo biravuga
iyo wumvise ukuntu babisobanura rimwe na rimwe ahangaha babisobanura gutya, kuva kwa Kiyovu babisobanuye gutya, kwa Gasogi babisobanuye gutya, kwa Rayon Sport kwa Rayon Sport ho babaye clear. Perezida mfite interview ya Perezida Murenzi Abdara arivugira ati ni miliyari 3 n'igice mu mafaranga in cash, apana byakuvuga ngo kit. Nuwa Kiyovu nuko yavugaga. Ariko burya iyo umuntu ashonje iyo mubwiye ko ejo azarya nyine aravuga ati papa tugo nzarya. Ariko rero nyine nicyo mbwira aba bayobozi bacu b'amakipe yacu. Wowe cyo impungenge ufite uravuga ngo izi company koko niba yiyemeje gutanga miliyari 3 ni izitange zibe miliyari 3. Icyo ni kimwe. Abayobozi bemere ibyabaye bihari nibyo babonye ntibavuga ibintu batarabona. Ikindi cya kabiri nibuze kugira ngo zinagirirwe icyizere bivugwa koko niba ari byo byakabaye byiza Murenzi Abdara atubwira ati ngewe ya mbere hari ibintu numvise muri Rayon Sport iba yabidirinze koko byabaye bavuga ngo hari aya mbere bazaba usogongero ngo 10% mutubanze twumva urwunyunyu tubagirira icyizere dukemura ibibazo bihari. Urumva Claude ndakumva neza kuko iyi Rayon Sport tubona nanjye mfite impungenge ko bijyanye n'amikoro ukuntu byatangiye gupfapfana kuzageza mu kwa gatandatu bishobora byagorana. Ariko nibuza ko gasogongera ko kunyu gashyizemo wavuga uti hari icyo biri bubyare. Ubwo rero ntagutindiye kugira ngo umuntu no kubona umwanya wo kogeza muri rusange ijambo ryanjye ryavugaga ngo nta mwanya wo gukinisha abanyarwanda bakunda umupira w'amaguru uhari ngo bazaniye amafaranga kandi uzi kutayabazaniye. Ejo ukazongera kubwira Rayon nimuze nyaboneka nimuze dore ikipe iragiye kandi waratubwiye ko ubonye miliyari 3 na Kiyovu abayovuti wabaye ikipe iragiye nimuze muhitabare kandi waratubwiye ko wabonye miliyoni 2 n'igice. Ngira ngo ariko ubundi wamugani Leon da igitegerezo cyawe tukigendeyeho iyi company yabasinyishije ni company imwe nibategure press conference extended sibyo ikiganiro n'itangazamakuru company uhagarare company aza yicare abaperezida 3 b'amakipe nabo bicare none nibarangiza tubabaza ibibazo batubwiza ukuri wa mugani bitazaherera mu cyuka cyangwa bikaba nka za nazo byagiye bigenda ngo tuzabambara naha bikarangira nta kintu babonye. Ngewe n'ikintu kintangaza nanone ntaragenda gatoya nuko ntabwo nagiye muri press conference ariko nk'izo zabaye imbere iyo wumvise ubona Perezida David yaje wenyine nta munyamategeko uhari Gasogi nawe umenya yaraje wenyine nta munyamategeko uhari nyamara kandi bariya bo ngo babaga bafite n'abanyamategeko. Rayon Sport bari 5 ibi bintu ni babandi nyine ya komisiyo yari ihari komite yose. Reka mureke icyo dutegereje ni amafaranga dutegereje kumenya ko ayo mafaranga yageze ku makonti y'amakipe. Rayon Sport yaguze igikinnyi kubona Kiyovu yaguze igikinnyi kubona Gasogi yaguze igikinnyi ibyo nibyo byadushimisha bagapambana n'ikipe ya APR.